Oyes, twifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tugushimira ko wakoze subscribe cyangwa ko utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya cyo kukugezaho ibintu bitandatu buri musore wese yakaba yazirikana mbere y'uko arenze imyaka 30. Ibintu byakusanyijwe n'urubuga ericrema.com buri musore wese yakwibandaho cyangwa yakwitwararikaho mbere y'uko agera imyaka 30. Kaba byazamufasha mu buzima bwe bw'ejo hazaza. Icya mbere, ubuntu mbere y'uko ageza ku myaka 30 kwa idaterwa ikibazo no kuba adafite amafaranga cyangwa afite makeya. Nkora abantu babona barengeje imyaka 25 bakiheba cyangwa bakegereranya nabo baturanye wenda bakaba byabashora mu ngeso mbi zo kujya kwiba, ko wenda bavuga bati dore narize ariko abo twiganye wenda bandushije byose, arandusha imodoka, arandusha amashuri hamwe n'ibindi. Ibyo byose ngo ntacyo bitwaye, ugomba kumenya ko buri wese aba afite inzira yazaca ukwe, kandi igihe cyazagera buri wese akaba yagira uburyo bwe. Ngo ntibyazagutangaza na bamwe bagutanze kugera ku bintu, igihe kigeze nawe ugakira kubarusha cyangwa bagasigara nabo bagufataho icyitegererezo. Ngo kuba waba ufite amafaranga make cyangwa nta nayo ufite, kuba wageza mu myaka 30 utarayagira, kubizirikana ni byiza cyane, ntabwo ugeze ku iherezo ry'ibihe. Icya kabiri ni ugukomeza guharanira kuba wehe ubwawe. Iki ngiki ngo ni ikintu gikunda gutsinda abantu benshi, akaba yashaka guhinduka undi muntu kugira ngo wenda abantu bamukunde cyangwa bamubone ukundi. Urugero, akaba yagerageza gusanisha ubuzima bwe n'ubw'abandi bantu, kandi wenda urwego rwe rwamwemereraga kuguma kwimerera nk'uko ari. Rero baratugira inama y'uko komeza kuba uwo uri we nyirizina cyangwa weho wa originali, utagize byinshi uhindura mu mibereho yawe kugira ngo use n'akanaka, nibyo byiza. Ikindi kandi ugomba kwihatira kuba ahantu hateye imbere. Uretse gukunda wenda mu byaro kubera wenda ukora umwuga w'ubuhinzi kandi nawo wakora ku buryo bw'umwuga, bibaye byiza wajya ushaka uburyo utura ahantu hateye imbere. Ni ukuvuga ahantu hari ubuzima buteye imbere cyangwa haboneka ibikorwa remezo ibyo ari byo byose. Ngo kubera ko uharaniye kuba ahantu hakiri inyuma cyane, mu gihe nta zindi nyungu zikomeye cyane uri kuhakura, haba hari kugusubiza inyuma mu bundi buryo. Nta mpamvu yo kuguma mu byaro rero hamwe hatari ibikorwa remezo, mu gihe utari kuhakorera ubundi bushakashatsi cyangwa indi mirimo yaguteza imbere, ahubwo ibyiza ngo wagerageza ko washaka ahantu hari ibikorwa remezo, atari ngombwa wenda kwihutira kujya mu mujyi, ariko ugatekereza ko ibikorwa remezo ari ngombwa kandi ari ingenzi mu mibereho yacu ya buri munsi. Ikindi ni ukuzirikana ko amashuri ari ngombwa kandi akenewe, ariko ngo amashuri atagira amafaranga ntacyo amaze. Aha ngaha bari kutubuza ikintu cyo kwihata ku mashuri cyane no gutekereza n'uburyo twajya tubonamo amafaranga. Ibyiza rero wajya ugerageza kongera ubumenyi, ariko unagerageza gushaka uburyo wakongeramo uburyo bwo kwinjiza agafaranga, kubera yuko amashuri yonyine ashobora kuguhombera cyangwa ugasanga abo mwanganaga batize baragusize cyane. Ibyiza rero ngo tujye duharanira kongera amashuri, ariko tunongera ibitekerezo bishobora kutubyarira inyungu mu mibereho ya buri munsi mbere yuko tugera ku myaka 30. Ikindi cyo kuzirikana kandi ngo nta gihe ntarengwa kiriho cyo kurongwa. Ibi ngibi abantu benshi babyishyizemo yuko unageza ku myaka 30 azashaka, yashaka akaba nta kintu afite cyangwa atarabyiteguye. Ntabwo ari byiza rero kubera yuko ejo ushobora kubyicuza cyangwa ugashaka abana wenda ntibabeho uko bakabayeho, cyangwa se rimwe na rimwe ukazakora ubukwe bufashe nk'ubucuruzi kurusha kubufata nk'urukundo. Icyiza rero batugiraho inama sikwiye kwishyiramo ko ku myaka 30 ariyo yo gushakira umugore, ahubwo ngo wabanza ukabyitegura mu mutwe no mu buryo bw'ubushobozi, nyuma yaho ukazakora ubukwe bwiza kandi witeguye butagutunguye ngo n'ukuri gusiganwa n'imyaka. Ikindi cyo kuzirikana kandi cy'ingenzi cyane ni ukumenya ko itandukaniro hariri hagati y'ubuzima bwiza n'urupfu ari umugore mwiza. Ngahicyo bishaka gusobanura, nshaka gusobanura iyo wihuse mu gushaka utabitekerejeho cyangwa ugashaka umuntu utazi ngo ni ukugira ngo imyaka 30 itagusiga, ushobora kuba wikururiye urupfu. Ibyiza washaka umuntu muziranye kandi mwamenyanye utitaye ku myaka ufite, kubera yuko umugore mwiza n'ubuzima bwiza, kandi umugore mwiza n'uwo muziranye kandi mwamenyanye imbere ukaba umuzi neza nawe akuzi. Ubwo rero abari bafite iharaka ryo gushaka hagati y'imyaka ntabwo ari ngombwa cyane, na nyuma yaho wahagera, kandi n'ubundi buryo wakwiyubaka bigashoboka. Tugushimira ko dukomeje kubana ku Mvano TV, bari turi kukugezaho ibintu bitandatu umuntu wese w'umugabo cyangwa w'umusore yakabaye azirikana mbere yo kurenza imyaka 30 akanabyitaho kuko byamugirira akamaro muri rusange. Ni inkuru twakeshaga urubuga ericrema.com. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho.
indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.